Ibibiringanya bimeze gutya nyine, byahiye kandi birasa neza kandi biraryoshye. Yego, nimba ari ubwa mbere ubonye iyi channel, ukore subscribe. Nk'uko mubibona nyine, reka turyeho twumve uko kimeze. Kimeze neza. Hanyuma rero mwibuke gukanda ku nzogera kugira ngo videwo zacu zose zijya zisohoka zijye zibageraho ku gihe, mujye mubona notification. Kuvuga ngo ibibiringanya ntabwo ari ibintu bigoye kubiteka, ni ibintu byoroshye. Ibibiringanya bishobora kuryoha bikarusha inkoko, bikarusha ifi, bikarusha inyama, kandi murabizi birahendutse, ni ibintu byoroshye guteka, nta kibazo na kimwe bifite. Kubiteka gutya rero byatuma abantu babikunda. Abantu benshi ntabwo babikunda, ariko ni uko baba babitetse nabi. Rero tugiye kwerekana ukuntu bimera. Reba ukuntu biba bisa, kirasa neza. OK, turatangiye rero. Turabanza dufate ibibiringanya tubironge. Tumaze kubironga turabikata, bikata forme yose wumva wifuza. Ushatse wagikata gihagaze, biterwa n'uko kingana. Ushatse wagikata gitambitse. Ubanza ugakuraho uyu mutwe wo hejuru n'agatwe ko hasi, akabuno ko hasi, ni akabuno, ni agaki. Hanyuma ukabikata neza nka gutya ndi kubikata. Murabona ko atari ibintu bigoye, ni ukubikata gutya. Noneho wamara kubikata, OK, murabibona ukuntu nabikase. Rero nabikase mu buryo nk'ubu ngubu. Hanyuma abantu bose babonye iyi channel bwa mbere, mwibuke gukora subscribe, mwibuke gukanda like, mwibuke gukanda no ku nzogera kugira ngo videwo yose izajya isohoka mujye muyibonera ku gihe. Ni ukuvuga ngo iyo wakoze subscribe ntabwo bihagije, ukanda no ku nzogera, ukajya ahanditse all notification, notification zose zajya ziza zikakugeraho. Ikindi, ujye ureba videwo kuva itangiye kugeza irangiye kugira ngo birusheho kugenda neza kandi urusheho kubibona uko byagiye bigenda. Kuvuga ngo icya mbere nagikase kuriya ni ukugira ngo mberekereho uburyo wakata. Ushobora kugikata gihagaze. Icya kabiri dore ngikase gitambitse kugira ngo mpindure forme. Ushobora kugikata uko ushaka, ni ukuvuga ngo ukatamo forme yose wumva ushaka. Icyiza kandi uhaha ibibiringanya byeze neza. Hari ibiba biteze ari butoya, bukanyerera, buranyerera no mu isosi, keretse iyo ubushyize mu isombe, ariko mu masosi cyangwa kubiteka gutya ntabwo biryoha. Ureba ikibiringanya cyeze. Warangiza noneho turafata Maggi ebyiri. Noneho nitumara gufata Maggi ebyiri, tuzivungure, tuzishyire muri aka gasorori kacu. Niko tugiye kubimarina, nimba navuga ko ari ukubimarina, nk'uko tumarina inkoko. Narabiberetse uko tumarina inkoko muri videwo zabanje cyangwa ifi. Rero urabimarina gutya, urafata Maggi uyishyire ku ruhande. Noneho dushyiremo biriya birungo byose mubona. Dufite beef masala, dufite turmeric, dufite na paprika, dufite na black pepper, n'iki kirungo cy'inyama gisanzwe, ni iki ni icya beef masala. Rero turabifata gutya. Ushobora kugura uruganda rwose ushaka, ntabwo ari ngombwa kugura ibingibi naguze, biba bihari bitandukanye. Dushyizemo turmeric na beef masala na Maggi. Ehe, reka dushyiremo paprika. Paprika iba isa gutya n'umutuku, dore kashizemo. OK, ni gakeya, ariko ibyiza ushyiramo kenshi kugira ngo iyo ubishatse bikaba umutuku. OK, reka dushyiremo na black pepper kugira ngo ize kuzanamo agasenda gakeya. Black pepper ifite agasenda. Noneho reka dushyiremo, reka tuzane umunyu mukeya nawo tuwushyiremo kugira ngo bize kurushaho kuryoha. Nubwo muri Maggi harimo umunyu, ariko na hano hakeneyemo akunyu gakeya. Reka dushyiremo akunyu noneho gake cyane, gake nk'agace k'akayiko, kugira ngo kongeremo uburyohe. Murabizi ko umunyu wongera uburyohe mu biryo, ariko niba urwaye ibintu by'imivuduko ujye urya mukeya nyine nk'ibyo muganga yakwandikiye. Reka dushyiremo agafarini. Noneho ndaje mbereke uko tubigenza. Ifarini. Noneho reka tuzane amazi makeya makeya, nk'ikirahure kimwe, dushyiremo agace. Tugiye gushyiramo agace k'ikirahure k'amazi. Shyiramo makeya, ukabanza ukagaragura, ugakoroga, ukareba ukuntu bimeze. Reka dukoroge nka gutya. Murabona ukuntu biza gusa neza. Hano ukuntu bibaye, bya birungo byacu tubivanze, harimo agafarini n'amazi. OK, ndakoresha ifork kugira ngo ikirungo. Kijyeho neza. Iyo umaze kubigenza gutya, noneho turashyira hehe? Turashyiraho agafarini. Hari ifarini twashyize ku ruhande, turagenda tuyisigaho. Nk'uko mubizi, naberetse ukuntu inkoko ikorwa gutyo. Tumaze kubishyiraho gutya, turagenda tubishyira ku ruhande, hanyuma tube dushyizeho amavuta ku ipanu abe arimo gushya. Mu gihe tukiri kubikora gutya, tubaye dushyizeho amavuta, nubwo mutari kubibona, ariko tubaye tuyashyizeho. Ndi gukoresha ifoke, nakoresha n'intoki, ariko intoki zihita zikuraho cya kirungo, ntabwo ari nk'ifoke. Ukoresha agafoke cyangwa akandi kantu, ka kantu sinzi uko bakita, gaterura nk'amandazi, amasambusa cyangwa supageti. Ukabiterura gutya witonze kugira ngo ifarini itavaho na cya kirungo cyacu. Noneho reka dushyireho amavuta, noneho tube tubishyizemo. Okay, turajya tubishyiramo, urareka amavuta akabanza agashya neza. Hano nshyizemo atarashya neza, ariko nta kibazo. Reba, arahiye neza, dore ukuntu bimeze. Noneho tugiye kubikaranga. Nitwumva hasi ikirungo cyafa, nako amavuta yafashe, turajya duhindura, kubera ibi biroroshye, bikoze nk'intoryi. Iyo ubitetse ntabwo bitindamo, iyo ubitindijemo byashwanyuka ahari, ariko ubikora gutya bikavamo hakiri kare. Nka gutya ndajya mpindura, nongera mpindurura, ubundi narure. Dore ibya mbere birahiye, reka twarure. Kugira ngo umenye ko gihiye nyine, ubona cyumye nyine. Hanyuma mwibuke gukora like, mumbwire uko mubibona muri comment. Reka nshyiremo n'ibya kabiri, mumbwire uko mubibona muri comment, mumbwire ati turagukunda, ibintu byawe turabikunda, cyangwa se turabyanga, uko mubibona. Ntimundyarye. Hanyuma reka dushyiremo, ndi kugenda nshyiramo bike bike. Nagiye nkata ibipande binini kugira ngo bigaragare neza kuri kamera, ariko wowe ari iwawe utetse ushobora gukatamo udupande dutoya, nta kibazo. Kubera aka gaturmeric nashyizemo byabaye umuhondo, ariko ushatse ushobora kubigira n'umutuku, ushatse washyiramo food colour bikaba umutuku, ariko njyewe nahisemo ko biba agahondo gakeya, ntabwo nkunda food colour cyane. Noneho murabibona bimeze neza, bimeze neza, birasa neza, biteye appétit. Urabiteka byose bigashya, turabishyiramo byose na bya bindi nakase ibipande byinshi. Dore nakoze ibibiringanya bingahe? Bibiri binini. Wowe wakora ibyo ushaka, ushobora kubyakiriza abashyitsi, ushobora kubiteka ukabiha abana bakabirya, ushobora kubyakiriza umuryango wawe, umuntu wese yabirya, nta kibujijwe, biraryoshye kandi bisa neza. Murabona rero ibibiringanya byacu byahiye, birasa neza, wow, agahumuro nako kameze neza. Mujye mubiteka kandi mubirye. Guteka ntabwo ari ikintu kigoye, guteka ni ibintu byoroshye, ntabwo ari intambara. Dore reka dukate, ushatse ugikata gutya, ni nk'inyama neza neza, kirakuryohera kandi ntabwo biba byaguhenze. Ushobora kubiteka ukabifata ukabishyira ku bindi biryo ukirira nta kibazo. Ya, ni ibyo ngibyo rero, mugire umunsi mwiza, ndabakunda cyane, mugende mukoze subscribe. Nanjye nimundemere mukore iyo subscribe, niyo yonyine mbasaba. Mukore subscribe, mukande ku nzogera kugira ngo videwo zacu zose nijya zisohoka mujye muzibonera ku gihe, kandi turabakunda cyane, murakoze, bye bye.